Aló, papá, nalibidi jazo, none zungu kuba n'umuceri wahenze ugura bibiri, ikiro kibiri kikaba kigura bibiri, ubugari nabwo ni igihumbi, none zumba igeze ne, ubu se bariya bantu, hari igikombe bari bakeneye cyangwa nzakirekere ku mutwe wanjye. Nakubeshyeye imbwa zirimo zirarya neza kundusha, kanini kango mfite igikombe, ubu se mbigenze nte? Ariko ngiye gutanga ikirego kuri RIP nyine ndebe ko hari ikintu batumarira kugira ngo nyine ibiryo bikatuke. Nta dodo z'ijana zikibaho, dodo ni 500, ndavuga zimbwija. Uzi ko nta muntu ukijya n'imifupa agashyira mu isombe, ahubwo imbwa zisigaye zirira amaroti. Ego.